Hello, abantu benshi bakunda kumbaza: ese Vanessa, kino giti kigizwe n'utuhe turemangingo? Ariko nkubwije ukuri, ntabwo mbizi, nubimenye uzambwire. Gusa ikintu kimwe cyo nzi ni uko nakubwira impamvu ababyeyi benshi bakunze kwibaza: ese kuki urubyiruko rw'ubu rutazi kuvuga Ikinyarwanda? Nabigusobanurira. Ese wari uzi ko nize ku kigo cy'ishuri ahantu baduhaniraga kuvuga Ikinyarwanda? Baradukubitaga pe, ziriya nkoni zarambabaje. Gusa nagusobanuriye impamvu urubyiruko rw'uyu munsi rutavuga Ikinyarwanda. Twize batatwemerera kuvuga Ikinyarwanda. Ababyeyi benshi, iyo umwana agize imyaka 2 n'amezi 6, birukira ku bigo by'amashuri byigisha Igifaransa n'Icyongereza gusa. Umwana nta hantu yigira Ikinyarwanda, kandi Ikinyarwanda ni ururimi rwacu ndetse n'umuco wacu. Niyo mpamvu rero, ababyeyi, nabashishikariza kwigisha abana Ikinyarwanda, aho kugira ngo uzibaze impamvu umwana w'imyaka 20 atazi kuvuga igihekane mbwa cyangwa se mpya. Ahubwo ziga nkwibarize, icyo gihekane gifite izihe nyuguti?